Ibihe byiza kuri wowe umuntu wakoze subscribe kuri Kusuku Media TV na muhungu w'abanyarwanda Jesus Kizo wamipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore. Banyarwanda banyarwanda kazi ngira ngo murabizi mujya mu bundo rw'urugabo rw'urusilamu ruhora ku mbuga nkoranyambaga bita bicahaga abdul. Uyu bicahaga abdul si mfite byinshi cyane byo kumuvugaho ariko ndaje mbabwire ibyo umugabo mugenzi we utuye mu gihugu cya Marawi kuri ubu ngubu amwiye kuri bicahaga abdul. Bicahaga abdul uriya rwango mumubonana mwirirwa mubona ariyo macaka kubiri ku mbuga nkoranyambaga ashaka kugumura abaturage ibyinshi abikora kubera amafaranga ahabwa ngo ni intera hamwe zituye hanze zimushuka ngo akomeza komegwa kome nyine ngo muheze amafaranga agaragaze ko mu Rwanda nta mutekano agaragaze ko mu Rwanda hari abantu bahonyorwa agaragaze ko mu Rwanda hari abantu bashimutwa. Bicahaga ariko none uyu mugabo bita Albert utuye mu gihugu cya Marawi wenu ntanyibwiriye neza azibicahaga baraturanye aramuzi wese. Bicahaga nyina yari umupfumukazi yari umupfumu noneho uwitwa Bicahaga za kuza kwiba amafaranga nyina amaze kumwiba amafaranga nyina ngaramuvuma amaze kumuvuma Bicahaga nyina bahugura nk'ikivume yigeze no gusaraha indera yigeze gusaraha indera ariko noneho baza kuza kumukurayo nimba barabonye yakize niba barabonye yakize gute gusa nyine yigeze gusaranya indera ubwo noneho amaze kuva indera Bicahaga biba ngombwa ko baza kuza kumurasaga ngo muzamusangana ibintu by'indasago hano kunda niba agira ngo ndabeshye azahaguruka erekana indaye niba nta ndasago ziriho bamurasaga amaraso y'ikigushu buriya Bicahaga yo mumubona kuriye ni ikigushu kigendera kibere hariya ubwo rero mutu kibonye ruwa rwango ndahamya ntashidikanya neza ko Bicahaga muramutse muhuriye ahantu mu ivene nijoro ibintu yagukorera ntago ari byinshi niba gishobora kujya ku mbuga nkoranyambaga kikagenda kijya kuvuga mwene ari amagambo kirirwe kivuga kihishe mu mutaka ngo uko ngo ari igisilamu kugira ngo wenda abantu b'abayisilamu nushaka gukivugaho bajya vuga ati ngo hoya ngo nuzajye uramuvugaho ngo ujye umuvugaho ku giti cye ngo ariko ngo ntuvuge ukoresha ingwa idini nanone buriya abanyamadini ari ukuntu mwagakwiye kujya mu hitira abantu bantu bangiza izina ry'idini ryanyu kuko nkanjye Jesu Kristo wamipanga ngiye kuvuga kuri Bicahaga ntabwo muvuga nka Bicahaga gusa aracyakoresha cyangwa se yifubitse umutaka wa idini ya Islam urabona ko nta n'umuntu ushobora kuza ngo amuvugeho kandi mwese mwarimu nabizi yuko Bicahaga ari ikigufu kigendera buriya abanyamadini abashehe abapastoro abakiriziya gatulika abapastoro muri za abadivantiste mujye mugerageza ibishoboka byose aba bayoboke banyu murebe n'amagambo bavuga niba koko arahesha icyubahiro Imana yanyu musengana ko ari ibyo ngibyo tuba dutekereza ko wenda ibyo bintu bavuga n'abandi bose umusengana bashobora kuba babivuga ngo Bicahaga niba mwarimu bizi neza ko ari ikigufu umuntu barasaza amaraso y'ikigufu ariko mujye ngenda ngo narimbize umugabo urumva ijambo ikigufu narirukaga kera cyane so amaze kumbwira ngo Bicahaga buriya ni hafi umuntu ni hafi ikigufu ni hafi umuntu ni hafi ikigufu so nahise mvuga niye uzikora ibyo koko none ndibona kireba ubu ku mbuga nkoranyambaga ndimo ndagenda nakireba nazuminga ifoto nkahita mbona ifoto y'ikigufu neza nkahita mbona ifoto y'ikigufu neza ni ukuri kw'Imana Bicahaga nyine wanabivuze ibi bintu ko ari ikigufu ntabwo yamubeshye pe ntabwo yamukunda maje n'abantu benshi barambwira bati inkuru niwe muntu utaruyizi ndavuga ndetse wa mugani kuki iyi nkuru ntari narayigeje ku banyarwanda nimuzajya murubona kuriya mujye muhita mumenya ko ari urugushu ni urugushu rw'igendera ariko ribu buriya na yaga kuye miti idufasha kintu kisenzi nabonye rero nibyo cyavuze uyu munsi ndavuga ni iki kintu ribu rwose yagiye kukiganiriza kiragenda ko kuntu ari igikene kiragenda intera hamwe zikagihereza amafaranga ati twika wevuga ibi ngibi bakagereza urupapuro kikagenda kicara hariya kikabisoma kikagororo gutagivuga ibyo kitazi ariko nyine ubwo twamaze kumenya ko ari ikigufu ni hafi umuntu hafi ikigufu noneho umuntu w'igice nanone kubera ko ubwenge bwe bucuramye urumva rero tuzagenda tubamenya gake gake ndaga ntekereza ko ari umuntu muzima ni ukuri kw'Imana Bicahaga gakubitwa n'inkuba niko wakigoryiwe ngo ni Bicahaga burya uri ikigufu sha urwo rusaza
bagakwiye kwicara hariya eh niba rwara byaye niba rwara bwaguye n'imbizi ariko bakwiye kwicara hariya bakajya ruhereza gakawa rukajya rukajya gusoma duwa na Korowani ku munsi wa gatanu hago kiraho kiravuga yakuga kiravuga kiravu ese ko uhora uvuga ngo mu Rwanda nta mahora ari nta mutekano abantu barashimutwa nta burenganzira bwa muntu wazahavuye ukagenda uhamara iki wazahavuye ukagenda warugucu aho ngaho uvuga ngo hari imitekano we utajyayo ntabwo umutekano ahubwo ari wowe wakecucu wa kigisaza k'ikigushu twarabimenye kuri ikigushu na nyoko w'umupfumu toka kure wakebwaho